ikiganiro Saneza kurura amahoro tugeze muri mwanya mwiza wo kuganira ijambo ry'Imana ryere ku ubuhamya bw'umuvandimwe tuzi neza ko muza kumukunda. Ubuhamya bwe bushingiyeho ku magambo tubona muri Yohana 27 umurongo wa 10, ijambo akunda cyane rivuga ngo ubwo data na mama bazandika Uwiteka azandabura. Umutumirwa rero reka tumwakire mu izina rya Yesu, atwibwire noneho anadusengera dutangira. Nitwa Ndagijimana Samuel, ndi umugabo wubatse, nabyaye mfite umugore, nabyaye abana 5 ariko ndera n'imfubyi nyinshi. Nezezwa rero n'ibyo Yesu yankoreye. Reka dusenge Imana. Amen. Turagushimira Imana yacu, ushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Ngushimiye ko unkunda. Nyuma yo kunkunda warandemye uranshungura, umbeshejeho kandi uzanyura mu ijuru. Nanjye narakwizeye. Iki kiganiro tugiye guhitisha kivuga ineza yawe no gukora kwawe niboneye, ukinyoboremo inzira zose zitunganye, kandi abazumva ubuhamya bazamenye kuri Imana ishobora byose, ikora byose, ibera hose icyarimwe, kandi Imana igenera ikintu cyose igihe cyacyo. Reka tugushimura bikwiye. Ngwino wiheshe icyubahiro ibyo tutagejejeho, wabona bikwiriye abana bawe, ubitwibutse kuko umwuka warabereho kutwibutsa. Tubisaba byose twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Wowe udukurikiye rero nagira ngo mbwire ko Ndagijimana Samuel n'umugabo w'umukristo, ni inshuti n'umuturanyi, tuzanye guhera kera, nta gushidikanya ubuhamya bwe buraza kugufasha, hari aho gukorana naho buza kugeza. Ndagijimana Samuel cyangwa Pasteur turiko tujya tumwita, watubwira uko wabyirutse, uko wakuze. Urakoze. Data na mama Imana yarabakoresheje, banyita Ndagijimana. Na mama Imana yaramukoresheje, kuko natumva yanyise Ndagijimana, naribatirijwe nitwa Samuel, ariko mama mbere yuko ambyara, ariko nsubira inyuma gato, ababyeyi banjye bashakanye babyaranye 7, abana 5 barapfa, sigaraho jye na mushiki we. Kugira ngo rero menye ko nabayeho kuri gahunda y'Imana, urumva mu bana 5 bapfuye tugasigaraho turi 2, data by'ubukristo arabiparika ajya mu bapfumu. Umupfumu namubwira ngo yose ngo naturiya twana 2 duhari tuzapfa. Ubu mvuga jye na mushiki wanjye turacyariho. Amen. Data yarasinziriye, ashoje urugendo rwe. Mama nuko na wa mupfumu byararangiye. Mwavugaga ko natwe tuzapfa. Kandi icyo gihe maze imyaka 55, kuko icyo kinyoma cyabaye mfite imyaka 7. Ufite 62. Kuri rero nanyuzwe n'Imana. Amen. Kuri mama rero, kubera ko ubwo data bamaze kumubwira ko tuzapfa, yahise mama ashaka umugore wundi ufite abana 4 babazana, adukora ibyo yadukoreye, siwe nawe ariko naramubabariye. Amen. Ariko mbivuga ngo he kuzagira umuntu w'umugabo uhangara uta umwana we ngo ni ikinyoma cy'umupfumu. Ahubwo Imana niyo yonyine ibeshaho umuntu. Noneho rero mama nawe igitangaza Imana yamukoreye, urumva yari afite mushiki wanjye mukuru Merisiyano, nuko arasenga ati Imana, dore mfite umwana w'umukobwa, ndagusabye uzampa umwana w'umuhungu, kandi nzamwita Samuel. Ubwo rutaravuka. Hari ntaravuka. Mushiki warakuruta rero. Aranduta. Nuvuga ngo
abandi bana bavuka akabapfa ariko mama ajya ku mavi kuko ari umukristo arasenga ati Mana ndagusabye ngo uzampe umwana w'umuhungu kandi nzamwita Samweli nk'uko hano yasabye umwana w'umuhungu ukamumuha nanjye uzampa umwana w'umuhungu nzamwita Samweli. yabimbwiye nkuze ngiye kumusura icyo gihe nanateguraga gukora aramubwira ati mwana wanjye uzyatumye nta nanaso reka da kuko ntabyo yambwiye ari data. mama noneho arambwira ati burya ibyago nagize byo kubyara mfusha iyo cyatumye sana. ubwo rero reka nivugire Imana kubera iki iyi Mana niyo yonyine ibeshaho umuntu kandi ivuze ngo baho umuraba wose w'umwanzi ntuguhanga. umuraba wose w'umwanzi ntuguhanga kuko uri mu bwihisho budashira bwa Yesu Kristo. ubwo rero iyi Mana impamvu nyivuga Zaburi 24:10 ubwo data na mama bazandeka Uwiteka azandaruye. rero data wo mu ijuru yarandaruye kuko impamvu yandaruye mu gitabo kimwe haravuga ngo icyo Satani ashaka no gusenya ingo kwa data bigezemo ngo igikurikiraho umugabo amukoresha iyo ashaka hariya umugore akamukoresha ibyo ashaka hariya abana bagahinduka ingaruka muheto za Satani. Jye nari kandida yo kungaruka muheto za Satani ko data dutaye mfite imyaka 7 mama ihangana imyaka 3 mu mwaka wa 10 na mama aradutajya gushaka musigara muri abana turi abana babiri jye na mushiki wanjye. ubwo rero mushiki wanjye nuko ntibutse nari kuzana Bibiliya yanguriye muri 69 ariko hari ikindi gihe nzayizana. iyo Bibiliya niyo yamfashije afashe urugingo bwanjye nuko amenye Imana ikiri muto muri make. namenye Imana nkiri muto mfite imyaka 10 nibwo mushiki wanjye yanguriye Bibiliya muri 69. umuzungu wari wabwirije yitwaga Kanahenzi mushiki wanjye yangurira Bibiliya. ubwo mwari ese nta nubwo iwacu sorry nibagiwe we nta kibazo. iwacu hari komine Nshiri ubu ni mu karere ka Nyaruguru mu majyepfo wa Ruhero. ubwo rero Imana inkunda ingira umwana wayo ndi umwana mba mu gakiza ndi umwana mba mu gakiza ndi umusore mba mu gakiza ndi umugabo n'ubundi umusaza. ndi mu byanyuze kuko inzira nanyuzemo zose nagiye mbona ukuboko kw'Imana. iyi Mana rero inkuru musigaye rero muri n'abatoya bo bakabaho mutesimuka harahinga gase mwagiraga mushiki wanjye ari mukuru yarandutaga hagati yanjye nawe harimo banza ari imbyare enye. ubwo rero yarandutaga niwe wahahiraga urukuru umwana nyine niwe wahahiraga urugo cyangwa akaruhingira. urabona iki gihe turimo no guhaha ariko iyo gihe kwari guhinga. iwacu rero twari dufite amasambu ahagije kuko mama ari umutware. icyo no kukivuga nta sikosa ni cyiza. data yatozaga intore kimwe na sentore. uriya se wa sentore witwa Munzenze yari umwe na data kuko ndibuka ko data yazatubwira ati Munzenze wa Kayisinga hari umwenge hanyuma umuyaga n'ibindi nk'ibyo ariko nigarukire mu Mana. iyo Mana rero niyo yonyine ivuga bikaba yategeka bigakomera. urakuze rero. ndakuze. noneho rero impamvu Imana inezeza nibyo niboneye n'amaso yanjye. urumva mu myaka 10 nkaba ngize imyaka 62 niboneye byinshi kuko impamvu niboneye byinshi njya ntekereza ukuntu Imana inkunda. ku ishuri aho nize bantoreye kwigisha Bibiliya no gusenga ukiri mutoya ariko Imana yabonaga ko nzakomeza kuyikorera birakomeza. mushiki wanjye turabana bigeze muri 73 ajya gushaka noneho nsigara mu nzu jyenyine. umwana ajyana twari kujyana agiye gushaka umugabo nta na bene wagise bari muturanye basobanyu banyokoromeye musigara mu nzu jyenyine. noneho rero narabyukaga nkajya kuvoma nava kuvoma ngakaraba nkajya kwiga
nava kwiga nkaza ngatutira ibiti bibisi, iwacu hari amashyamba, ngasohorora ibyumye ku rugo, ngasohokaho bya bindi bibisi. uzi ubwenge, wari uzi ubwenge uri muto. Noneho nkagenda ngakura ibijumba, ngafata mu njumbure. Imana irahanitse. Nimvuga ngo Imana irahanitse uko mbyumva nta wundi wabyumva nkanjye. Ngafataho nk'ibijumba mu njumbure, ya migozi nkongera nkayitera muri iyo njumbure. Aho kuyikijumba imigozi ukayishyiraho, Imana ikabyeza di. Ubwo rero Imana irahanitse. Urakomeza icyo rero urakura. Ndakura. Noneho bigeze 7-6 ubwo ukiri muri ncira aho ngaho. nari nkiri mu ncira. Naho umwaka navuyeyo. Yafata irangamuntu, maze gufata irangamuntu ngira data ndi umusore nyereka aho nubaka, kuko umwana wese yubakaga yeretswe aho yubaka na se, kubera ko mama atari wari umusego. Aho kumva ikibazo cyanjye ngo asubize uko kiri, ahubwo umuhora yari afite yahise awuntera. Ya Mana rero nkubwira, ndawukwepa ufata mu miyenzi. Njya kubwira umukuru w'umuryango nti datangiye aho nubaka. Aramuhamagara, ibintu byabaye ku mugaragaro, bati ntiwaha umwana aho yubaka. Ibyo navuze ntacyo mpindura, nakurikire nyina iyo yashatse. Nanjye rero ya Yuriya mushiki wanjye yanguriye nari nyifite, sinagenda gukubira nayo. Nyifata mu kwaha gacaca ntabwo ije nyuma ya jenoside, gucoca ibibazo by'abanyarwanda, bigature k'abanyarwanda. Ntumva umuryango wacu byumve duteranye. Imbere y'umuryango data inyaho nubaka mpashaka, igihe uzahama sinzahura. Ya Mana nkubwira rero ikomeye, mukuru wanjye mwa data wacu aracyariho, nta n'icyaha kirimo kumuvuga yitwa Mbaningabo. Aravuga ngo niko nguko abandi bajya i Kigali bahawe impamba na base n'abanye, we nyoko akaba yaragutaye, na so akwihakanye ngo uzajya i Kigali uhawe impamba nanjye. Mpita nzamura ya Yuriya, Imana yo mu ijuru nizere izampa impamba. Amina. Iyo Mana mvuga rero ntiyigeze interera. Amen. Impamvu itantereranye, igihe cyarageze ngiye gukora ubukwe 8-6. Ubwo isimbuka cyane, turahandi papa bamaze kukwima isambu. Uravuze uti Imana ngo twiro kuva uwo munota kugera ujya. Imana rero yateguye ibyanjye, hari byinshi yateguye ibyanjye. Urakoze cyane. Aho nari ndenze n'ingenzi cyane pe. dore impamvu Imana yateguye ibyanjye neza. Nateguye kuza i Kigali. Ubwo wari ufite imyaka ingahe mbese? 7-6. Wabutse 59. Navuze 59, nafite 17. Bari mutoya. Nteguye kuza i Kigali, usanga umuhungu w'iwacu wese mvuga izina, turamugota. Yaravuye i Kigali, ari iwanyu muri turamugota twese nk'abasore b'urungano. Tumaze kumugota, noneho ngira gutya ntese ntipantaro nangahe, ahita nkubita intoki ngo umusenzi wese uko ari imyambaro y'abanyakigali abasenzi bo mu cyaro. Yesu yangiriye neza, nkunda kurakara. Niyo mugiye kuza nsengera umutima, icyo yarakimfashije. Amina. Ndongera ndatuza. Yari yambaye agapira kanditseho Toyota, nashatse akagasimbura kuko bifite icyo binyigisha. None se aka gapira kagura ngahe Kigali? Ariko wamusheze ibyo nakubwiye ntabwo wabyumvise. Ya gahunda naje mfite yo kumubwira ngo azanjyane i Kigali, mba ndayibitse. Zirumvikana. Ntabwo ashyize mu gahago. Umuntu nkubita intoki wacu anjyanye yanta mu nzira. Noneho nkomeza kwisengera Imana, kuko imibereho yanjye no gusenga ibibyukubiri. Haza umugabo wacu wa Vicente ndamuvuga,
ndamubwira ntuzanjyane i Kigali. Ati Kigali simpazi. Ubahe? Bahitwa ku Buhanda. Nino ntuzanjyane. Ningera ku Buhanda sakurikizaho njye i Kigali, ariko inzira zaba yisubiza. Ariko ndongera amazi nase ku Buhanda ni turatega ukagera i Butare, wagera i Butare gatega ukagera i Nyanza, wagera i Nyanza ugatega ukajya i Gitwe no ku Buhanda. Ntuzanjyane. Mpageze Imana yateguraga ibyanjye nk'Imana. Amina. Dore impamvu Imana yateguraga ibyanjye nk'Imana. Aho twahitiye mu Bisoro kwa Pastor Ntasoni Nzajya Ibwami, uwo niwe wansabye. Kandi aho kwa Pastor niho nabaga mpagaze nkareba kwa data. Imana ibikora nk'Imana. Kubera iki? Igenera ikintu cyose igihe cyacyo. Iyo yabonye ko data atazanzira mu bukwe, itegura ko nzazanwa n'ubu uzangezaho ahubwo bazaba nyiri ubukwe. Ubwo rero Imana ni Imana. Imana ni Imana. Noneho ndaza ngera ku Buhanda, nabazi na Samuel niwe nakorera bwa mbere. Ni inshuti yanjye nubwo yabaye databaga n'uwe duhinda bwa patro. Ati komera bazina. Tuze ko ati sinkiri patro tuko tureshya se. Nuko ubwo rero ndavuga gukora kw'Imana. Amen, amen. Noneho mva ku Buhanda nzi Kigali. Ngeze i Kigali nkora imirimo itandukanye. Ubwo kugeza ariko bavuze ko bagiye kuba basohoka ukwezi ushatse umugore aho ngaho cyangwa iwacu i Kigali gusa. Ubwo Imana yateguraga ko nzaza kuhashaka, ariko sibwo nahashaka. Mvuye i Kigali. Okay. Mbese ni wahatinze muri make. Wamaze igihe i Kigali ku Buhanda. Bebye ni nk'amezi 3. Okay. Uri i Kigali rero. Nje i Kigali rero nkora akazi gatandukanye. Nkora akazi k'ubuyede, nkora akazi k'ubukarani, nkora akazi k'ububoyi ko mu rugo. Ariko mbwira Imana ngo Mana, sohoreza umugambi wambwiye, kuko hari ijambo narenze cyagiye nabaga mu nzu jyenyine. Mushiki wawe yarashatse. Mushiki wanjye yarashatse. Ubwo ni muri 73. Imana yarangendereye. Amina. Maze gusenga kuko ndi uko munsi nsubira inyuma nkavuga ko ni ingenzi. Atetse utujumba. Ibijumba bimaze gushya agahinda karanyegura. Ndyama ntariye. Yewe. Kuko navuga ngo data ariho yarantaye. Yewe. Mama ariho yarantaye. Mushiki wanjye yabaye intwari yagiye gushaka mbwiye. Nta kosa namushyiragaho. Kandi yarambwiye ngo musaza wanjye uzi ko twaruhanye. Narabenze mbenga ngo ukure. None igihe kirageze ngiye gushaka, agenda aseze. Nta rubanza namushyiragaho. Ntabwo ari kugutwara kandi. Oya. Noneho rero ndavuga nti ubu kuba mu nzu yagiye nyine y'ibyatsi imeze itya, amaherezo azaba yawe. Nagize ko ryiza cyane, marayika araza arambwira humura mwana wanjye, sinzagusiga, sinzaguhana natwe. Amina. Iryo humure riranyubaka, rirankomeza. Igihe cyose rero nageraga mu kibazo navuga nti ntiwampumuriye. Kugira ngo humura mwana wanjye, sinzagusiga, sinzaguhana na hato. Amen. Rero igaragaza. Nuko nzi Kigali nkuko nabivuze, nkora ako kazi gatandukanye. Noneho umunsi umwe Imana ingirira neza, nkora amafaranga make, 2,000. Ibyo 2,000 mfunguza konte muri Caisse de Paris. Fata n'agatabo. Maze gufunguza konte muri Caisse de Paris mfata n'agatabo. Undi munsi ntora isaha mu muhanda yitwa Gatara Farigara. Isaha tora mu ivumbi rwose, ndayihanagura ndayigurisha. Ayo mafaranga niho naherewe ndacuruza. Nkajya ndangura ibitenge,
bicuruza 3 birazamuka. Ariko igihe kigeze kugira ngo ninjire mu bucuruzi nyirizina, Imana inkorera igitangaza, njya mu mujyi hariya isoko rya Ririri. wari ukiri umuseribateri? Nanjye umusibateri, ibyo kurongora ndabigeraho. Imana izakora igitangaza nyine gifatika, ko ntigitererano wayize. Amina. Icyo kintu mukimenye, niba uyizera utarinjyanye sikorera umurimo. Nuko uracuje ukajya urangura ibitenge? ntajya ndangura ibitenge. Amafaranga nkopa umuntu aranyambura, aya mafaranga arashira. Ashize nabaga ku Kinamba, mbwira abahungu twabanaga urungano, none mwamfashije nanjye nkajya koza imodoka, ko navugaga umuhamagaro wanjye Imana izampemereho kubaho mbaye umushoferi. Batahubwo waratinze, ntangira gufatanya n'abandi koza imodoka ku Kinamba hari hasi. Turoza, hashize iminsi mike hatera inzoka yitwaga Bilariyosi. Ari inzoka imeze nk'imisundwe yinjirira hano. Nuko Minisiteri y'Ubuzima iraza, mwese abanamba niko babitaga, tugiye kubafasha. Ariko yari serase yo kugira ngo twese bazadupime. Ati ubwo rero utaziyandikisha imfashanyo ntazayibona. Twiyandikisha twese, ati kandi ari abamaze igihe n'abayede mwese mwiyandikisha. Turiyandikisha, baducamwe ibika bibiri, abazaza kwipimisha CHK kuri uyu munsi n'abazasigara boza imodoka, n'abandi bakajyaho ku wundi munsi. Ko batwanditse bagahamagara ntawasibye, ariko twacungira ku mfashanyo batubwiye, nubwo kwari ukugira ngo twipimishe. Tumaze kwipimisha, abakozi babishinzwe baraza baradutangariza ngo twasanze aba n'abarwaye Bilariyoze, muze tubavure ku buntu. Ariko aba ni bazima, none Ikinamba turagifunze. None se w'Imana, nari mbonye aho ngiye gukorera hazabona perimi, hazaba umushoferi, none Kinamba baragifunze. Ubwo mfite amafaranga 200, inote 100. kandi ugomba kurya no kurya inzu. Oya, nari mbaye muri famiye. Ya mafaranga 200 Imana yatuye. Havuze nta gashati mfite cyane gusenga, reka njye kwishakira agashati ko kujya gusenga. Jya mu isoko rya Nyarugenge, mbona ishati nziza y'umweru nziza, nshirikanya nayo ntimunzaniriye. Sinacaguye kabiri, nacaguye rimwe. Ishati y'umweru ndebye ka kantu kaba hano, ka etiketi kaba hano, nsanga handitseho butike. Mpita ntangaza nti Imana impaye butike, Imana impaye butike. Kandi ishati nyigura 150, usigaye igiceri cya 50. Ariko kubwo kwizera ntangaza ko Imana impaye butike, kandi koko yayisiye. Amina. Ubwo mvayo nsa niririmbira, ngeze hariya kuri rompuwe, ku nzu hariya muri rompuwe yari handitseho Etablissement Rwanda, ishimwe ry'ubundi bakora umuhanda. Numva ijwi rimbwira ngo ca kuri Economy General, hariya kuri Sainte Famille. Ngeze kuri Sainte Famille, ndeba mu bintu biri muri Economy General, mbona ikibiriti cya Niyo Match, nsanga kiragura 7,500. Cyabaga ari dubure, habaga harimo ibiriti 200, habaga mu Budage. Kandi ubwo mu mujyi hose byari byarakamye. Nuko ndamanuka no ku Kinamba, nsanga umuhungu wacu bise navuye kurangura. Ndabona uvuye kurangura, atari ko hari ibyo nabuze. N'ibiki wabuze se? Ati nabuze ibiriti bya Niyo Match kandi bikeneye. Hari ibiriti biva mu Bushinwa byitwaga double happiness. Yewe n'ibiriti genda bifite. Icyakora utampaye 16 ngo nguha amakarita 2,
ntabwo tuvugana yego mana ubwo kubera ko nari umwizerwa ampereza muri 16 c'est pas possible ndagenda ngura amakarita abiri ndamuga amakarita abiri natanze 15 igihumbi cyanjye ndakibika ndamanuka ngeze mu Kiyovu ku mazu ya militari Mungu wacu witwa Innocent twarabyirukanye twaraniganye n'ibiki byose ati Samuel ibyo bibiriti ntindabigurisha ni kandi ungurira arabigurira hamwe uko ari amakarita abiri amwe 16 nutabikora gutyo ntitubyemera ahita nyishyura 16 usarabishyira wa wundi ntarabishyira wa wundi mpita nsubirayo nzana ibindi ubwo maze gukorera bitatu umunsi umwe amen umwe rudori utagira uwa kabiri nakora 11 akoze kuko kwera bya biriti maze gukorera 11 haza umucuruzi wa Mateusi bya biriti bisigara bigura yampaye aya ubyawe byamaze ayagena yakwiye ndaza ngura ibitabo ndasoma ntangira gucuruza ngaho ku Imana yampaye butike c'est pas possible ubu rero Imana irakora keretse utayizera abantu ntabwo yewe ntangira gukora mu bika bitandukanye bafite guhere ku giceri cya 50 umunsi wasigara cya 50 ukagira 10 birenga cyane umunsi 11 ubu rero Imana iriho sinyivuga nyishirika amina ko nayibonye ndakora inzira nacuruje butike curuza imyaka noneho igihe kiragera kuzera mu mujyi ku isoko ufite butike reka da hariya nari nageze mu iduka n'inyuma ubwo ndacyari umusore gucururiza hano mu Kabagari noneho 8-5 imaze kugira amafaranga nkora ku nshuti zanjye bajya kunsabira wa mupasitoro nahitiyeho nakubwiye nasomye niyo bansabiye niyo wahagaranye na mama ko datuka atabutashye kuko Imana ibitego yari afite isoni icyo nacyo ndakivuga nta cyaha kirimo kuko data umusego yaramubwiye ngo yose ngo bapfumu bambwiye ko nujya mu bukwe bw'umwana wawe uzapfa nakodeye imodoka ndanga zazana abantu mu bukwe kubera ko gahunda ari Uwiteka wari wapanze akorejwe na Satani ko azaduhitana ntiyabonye uko aza kuko nasenze Imana amen nasenze Imana Imana irumva njye nanyuzwe nayo reka mvuga iki amen Imana irumva nabwiye Imana barandinze uncisha none abisi bapanga ko bazamitana n'umugore umunsi w'ubukwe nicyo gukora Imana itimbira ngo mvuga ngo mu bukwe bwawe hazaza abagabo gusa ako kanya nandika abagabo 18 batagira umugore umwe arabanze kuza kubaruga cyane nyine bwo umwe muri abo yagombaga kuyimitwa navuze ngo ni naka nasigaye kavuga ni Kigali ndi Nyakamu none abagabo sinabona abagore sinabona aho baraza ariko abagabo n'abagabo bose munahika kugira ngo bahajya ubwo rero nuko imeze noneho rero abonye ko misiyo yipfuye umusaza aramubwira ati ubwo rero nujya mu bukwe bw'umwana wawe uzapfa ati mbonye ati bapfumu bambwiye ko nujya mu bukwe bw'umwana wawe uzapfa ati mbonye ugenda mbona hagaruka umurambo ati nako umurambo uzagaruka mu gitoro cya Gasogoko tuzahambwa ishyanga inyuma y'ishyamba ubwo rero data ntiyanzira mu bukwe umukuru w'umuryango arahari si ngombwa kumuvuga ahita avuga ngo ni imodoka yari yaje abageze mu modoka musubire twari kugenda tugaragiye se w'umwana none se w'umwana ntaho agiye natwe ntaho tugiye amafaranga bayashubije yose nta n'ifaranga na rimwe rikuye ko yo natanze y'imodoka ubwo rero Imana ni Imana ishobora byose amina ikora nk'Imana
inyandiko imwe iravuga ngo mu migendere yacu ya buri munsi Satani acukura umwobo ngo tugwe, marayika w'Imana akarisiga. Amina. Tutanabizi. Reka da, ni nayo mpamvu nitugera mu ijuru Yesu azatwereka uburinzi bwacu. Amina. Uko yagiye aturinda mu ntambara zose, tukanyurwa n'urwo rukundo. Amina, amina. Ubwo rero iyo Mana irampagarikira nkora ubukwe, kandi ubwo nkorera ubukwe mu nzu yanjye. Waraguze inzu? Narubatse muri bwa bucuruzi Imana yarabuhiriye. Umujyi wa Kigali Kacyiru, narongoreye mu nzu yanjye. Ndetse n'Imana isoreza icyo nari naravuze. Navuze ngo jyewe nzacyura umugore wanjye muri benzi y'umukara. Benzi y'umukara niyo nagenze. Atari bya utaramenya ibya iyo biva niyo iki. Wabivuze mbere utaramenya. Nabivuze mbere nta nakazi ngira. Imana irabisoreza. Iyo Mana rero yaranejeje. Amina. Ikishimisha nuko ntigeze ngira ibikorwa by'iterambere ngo nibagirwe Imana. Amina. Akonashabuka kopasi. Ibikorwa by'iterambere ntigeze bindangaza ngo ntandukanye n'Imana. Amina. Kubera iki? Nkuko urugendo rwanjye nzarusoreza ku nyanja y'ibirahure. Amina. Ubwo rero iyi Mana ni Imana, hahirwa ayimenye akayizera. Amina. Iyo mpamvu Yeremiya 17:7 havuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka akamuhera ibyiringiro. 8 azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi y'umugezi, gishora imizi y'umugezi, ntikizatinya amapfa nacana. Bivuga ngo kizahorana itoto, ntikizita ku mwaka wacanyemo amapfa. Amina. Bivuga ngo no mu bigeragezo Imana iba hafi y'uwayizeye cyane. Ikamuhagarikira ikamurwanira intambara kandi ikamuneshereza. Ubu rero kuba naragumye mu gakiza mu minsi yose nabayeho, nzaguma mu gakiza kuko no hari ubugingo. Ariko biragusohora uyu mugabo ahora anezerewe wo dukujya, ahora aseka, ahora anezerewe, sindabona rimwe yishimye. Anezerwa zizi ko yanezerewe. Yegura kereka cyakora yarakora indashimye. Gera ko arako nanyuzwe no gushima, nzahora mushima kugeza umunsi uzamushimira ku nyanja y'ibirahure. Ahora mushima, ahora anezerewe. Nta iki kintu uzigera ngishidika, kandi mpamvu ntagishidika. Njya mbwira n'umukecuru wanjye Anita naramukoye saa igeze mu cyuri wanjye. Nanjye wankoye amaraso ye saa igeze azanyurira. Amina. Kimwe gusa ngomba gukora ntigikorwe ni ukumwizera udashidikanya cyane, kuko igiterane tuzabamo n'icyabizera, utizera ntazakigeraho. Amina. Ubwo rero uwanambye kukwizera akanamba kukwizera, akanamba kukwizera, akanamba kukwizera, akaguma mu kwizera kugeza ku mwisho. Kubera ko iyi Mana namenye ibyayo ntibeshya. Kabiri ntibeshywa. Jye rero nzayizera ntabeshya. Amen. Uruhare rwayo ntibeshya. Nanjye uruhare rwanjye nk'umuntu nzayizera ntabeshya. Ngo nzayizera ntabeshya rero nzasoreza ibyo yasize. Amina. Ubwo murashakanye mu Imana ibaha umugisha w'urubyaro, umuhungu n'akobwa, nabyo bitubwire. Abana b'imfura, umuhungu n'umukobwa, baziye rimwe. Nabise amazina mu mezi 6. Ni umuhungu n'umukobwa Imana impaye. Icyo gihe n'ibyuma bipima ibyageraga ku nivo yo kumenya igitsina cy'umuntu. Igihe ni umuhungu n'umukobwa, umugore wanjye arahari n'abandi. Umuhungu azitwa Nshimiyimana Emmanuel, umukobwa azitwa Mushimiyimana Esther. Turi umoja, umuhungu n'umukobwa. Bakurikirwa na Mugisha, bakurikirwa na Gisubizo, bakurikirwa na Sezerano. Amina. Ariko sabo gusa. Imana yampaye abana benshi, nareze abana benshi rwose. Nteko Kacyiru barabizi. Nareze abana benshi ndabashyira. Ubwo rero nanyuzwe n'ineza y'Imana.
hanyuma rero tubandanye tubongo murabyaye nyuma byaje kumera bike mukomeje gucuruza turacuruza tuva ku Kacyiru tujya mu mujyi Kigali ariko niho muzi rero nyine iyo maramaje kujya mu Mana Satani arakwibasira birumvikana aha tuhamenye hato hatazagira uvuga ngo noneho ngo ubwo mbise mu Imana ngiye mu mudendezo iyo uhise mu Imana nyirizi wowe yangaje mu rugamba cyane ariko Imana ikuba hafi kakurwanirira. Amina. Ndibuka iduka ryanjye rishya message ya mbere yangezeho ni ya Prince Bahati wa mwema kunguko 2010 ubwo nasimbutse byinshi yaravuga ngo Samuel komera iduka ryawe ryahiye ariko Yesu wawe ntiyahiriye iduka ryawe ryahiye ariko Yesu wawe ntiyahiriye Yesu udahira muri aracyari Yesu wawe. Amina. Birumvikana ari umukristo arabonye byinshi ariko se ntabwo byahungabanyije ntabwo wihebye ntiwabuze uti Imana bite none ugize ute sinjya niheba. Amina. Nta n'ikimpungabanya ko nisungu utarahungabanye Yesu. Amina. Nkuko nakubwiye ngo message ya Prince yaravuga ngo Samuel komera iduka ryawe ryahiye ariko Yesu ntiyahiriyemo Yesu udahiramo niwe mwami wanjye. Amina. Yarwaniye ndi umwana andwanira ndi umusore andwanira n'umugabo n'undi umusaza. Amina. Ubwo rero ikibazo cyose kingezeho ndapfukama nkumbarira Imana y'intambara sinshoboye kuyirwanya ariko wowe munyambara undwanire. Amina. Kandi wampaye isezerano 73 ngo humura mwana wanjye sinzagusiga sinzaguhana na hato. Amina. Ngaho risohose. Amina. Ubwo rero iyo maze kumenya ko mfite ubwishingizi ku Mana ishobora byose ni Imana ishobora byose. Amina. Igenera cyose igihe cyose igihe cyane ndavuga rero iki cyewe ndi umunyantege nke sinahangana nacyo ariko ko nkwisunzura umunyambaraga kandi nkaba nibuka ko wandwanire ndi umwana ndi umusore ndi umugabo ndi umusaza naho urwana ko nta rugamba rujya rugutsinda. Amina. None se ibindi bintu wari usigaranye cyangwa wari ufite assurance yaguye yarajira gushumbusha burya rero mu isi hari n'ibyo utavuga. Nashumburijwe na Yesu naho mu isi bashaka kukwigirizaho nkana. Ubwo rero ubwishingizi bwanjye buri mu ijuru. Amina. Nibwo budatenguha umuntu naho ibyo mu isi n'ibyo mu isi nyine. Amase nyuma ubuzima bwaje kuza mbona wambaye neza nawe ubuzima bwarakomeje Imana uko yaciye inzira iracyari Imana. Amina. N'ubu ni kwica inzira aho bidashoboka. Abana barize barakuze n'umuhereza ari muri kaminuza. Amina. Abakuru bararangiye hari nabo washingiye hari nabo nashingiye. Ya ntacyo nshinja Imana kuko Imana ni inyabubasha inyabushobozi kandi rero mwigire n'ibanga irurimenye ibidutunga biva mu biganza by'Imana bibitswe mu biganza by'Imana bibitswe mu bigega by'Imana nk'uko Abisirayeli batunzwe na manu batazi aho ituruka natwe bidutunga biva mu biganza by'Imana. Manu y'Imana iranguka. Amina. kandi ikabigenza neza. Ubwo rero iyo Mana narayizeye ndayizera nzayizera iteka. Kubera iki? Kumaramaza kwanjye nta muntu winjira. Kumaramaza kwanjye nta muntu winjira. Ubwo rero namaramaje Imana ikandwanirira nzakomeza kumaramaza komeze ndwanirira. Amina. Ko ni nyabubasha. Ngiye mfite amatsiko arakoze ko amatsiko nshaka kubaza ugeze kumera nkaho bikomozaho uvuti nubwo nenda nagize aho ubutunzi bwinshi ariko iby'Imana nakomeje wakomeje icyacumi n'amatura cyane no icyacumi uko byagendaga kose cyane wajyugitanga ntabwo nigeze ndeka gutanga icyacumi mu bibazo byawe.
nk'umwana w'umuntu aho naba narihenze mbwira Imana wowe udahishwa ndi umunyantege nke umbabarire ariko icya 10 ni icyera kimwe. Haleluya. Kutagitanga no kwigereza wakwemera aho wakosheje nk'umuntu ariko nta handi ntekerezo uretse ku Mana. Madamu wawe wamubyumva kimwe nawe arasenga cyangwa ni umugenzi ugisiyo. Haleluya. Kandi mu bibazo byose ntaho igeze areba bitandukanye nuko tubyumva kimwe. Kuko impamvu tubyumva kimwe inzira zose twazinyuranyemo kandi dufatanije twiringiye Imana. Impamvu mvuga ko by'Imana nkunda Imana yankoreye ibikomeye bitangaje kuko nagize amahirwe ubu ku migabane 5 y'isi imigabane 3 nayikandagiye. Muri Afurika nagiye mu bihugu byinshi ndetse ngenda n'indege. Nagiye muri Aziya nagiye i Burayi ariko ikinshimisha nuko aho hose nari mu ruhande rw'Imana. Ngo Imana yanteje imbere impindura amateka ariko icyo nshimira Imana sinigeze nyibangika. Icyo rero nicyo kwirata kuko sinigeze nyibangika. Hari ibintu biri ngenderaho binyobora aho nkosheje impemera ntaburanye. Ngasaba imbabazi. Ni ibanga rikomeye ry'umukristo. Aho ni ukuri usaba imbabazi kwenye gusaba imbabazi cyane. Icya kabiri nyishimira ubudasiba kubyakoze. Ibintu byose mbishyize mu bikabibiri. Usaba imbabazi no gushimira. Ibyo ni byo byuzuye muri iki. Niyo mpamvu ndatentebuka iki kibaye kuko Imana nyirubasha nyirubushobozi niyo Mana yanjye. Uyu mugabo rero mureba nimugira ngo ibyo avuga arakabya, ndamuvuga nk'inshuti, ndamuvuga nk'umuturanyi, ndamuvuga nk'umuntu mbona kenshi akunda umurimo w'Imana pe. Adusura kenshi iyo ngize nk'ufite umurwayi mu rugo, agengera arwaye mu rugo araza rwose akamusura akamuha hafi mbese niyo gusuza no ibutsa inshuti zawe ukuntu byo dusubiza. Kuramutsa kwanjye ndamukanyangira avuga ngo Imana yakuramukije ni habwe icyo. Cyangwa Imana guhaye kwirwa ni habwe icyo. Ndamukanya niko aramutsa niko tumuzi. Kuko iyo Mana muri make hari ibintu bishobora kuba bikubyiganiramo ukabura imbugo babivugamo ariko iyo Mana yaranyuze iranyuze izanyura ite uko nzabana nawe mu ijuru. Hari akazo k'amatsiko mfite abantu bakuze bazi guhura wambaye umweru. Yewe n'ubu ngubu yambaye inkweto z'umweru dedede sinzi niba ariko ngo muranyemera n'ubwo wenda kamera nko kuzifata. Yambaye namaje ariko se ko ivumbi nta kavumbi kari wagira ngo zimaze gutunga amabakanye. Yambaye inkweto z'umweru, yambaye amasogisi y'umweru, ipantaro y'umweru, cravate y'umweru, bretelles z'umweru n'ishati ivanze mu mweru. Ndagira ngo mbaze ibyo bintu uwo mweru tubwire usobanura iki kuri wowe iteka watkuzi bazi ko hora wambaye umweru. Sinakubwiye cya gihe njya koza imodoka sigaranye amafaranga 200 nkajya kugura ishati mu isoko rya Nyarugenge. Nabonye ishati y'umweru yanditseho butike yanditseho butike. Iyo shati y'umweru rero niyo nahereyeho kwambara umweru. Kurumva nifite 200 gusa ngura mu shati sigana igiceri cya senkani. Noneho numva nyuzwe niyo Mana inkoreye ibyo. Ndavuga ngo nzambara umweru mwisi kandi Yesu nanjyana mu ijuru njyana mbi kumweru wo mu ijuru. Amen. Ubwo rero ikindi cyatumye nambara umweru. Ngore wambaye umweru ko nsubira inyuma nkavuga ntangira gucuruza ku Kacyiru. Nakoranye n'umuzungu w'umugereki wacuruzaga wari ufite alimentation yitwa Atene. Bayitiriye umujyi wabo witwa Atene mu Bugereki. Hari abazungu 3, Steve w'inshuti yanjye, sogokuru n'umudamu witwa Christina n'abantu officier babayemo. Ntabwo ari igitekerezo kitabaye. None rero Imana yansize amavuta
uwo Steve arankunda arambwira ngo nuko abantu bose ntibabahamagaraga mu mazina yabo njye nimba nshuriza Kacyiru bavuga Kacyiru Kondo bari abanyamahanga Gikondo Muhima ukurikije abantu bose babahagarariye aho batuye njye rero Steve arankunda arambwira ngo Kacyiru nkunda ko buri gihe unezerewe yarakinkunda ibyo ni ukuri icya kabiri uhora wambaye imyenda yera umuzungu arankunda ndavuga nti umuzungu ashyirwa nkunda bene aka kageni nzayamba kandi isa azayinyambika ubwo rero na nyuma y'uko ntangiye kuyambara nabonye inyungu kuri yo kandi noneho hamuzayambara paka nahise agarutse akanyabiko mu ijuru nuko Imana nyizera narayizeye ndayizera nzayizera ubwo rero nambara umweru kuva uwo munsi nubwo nahinduranya ariko imyeru ishobora kuba ari nk'imyenda 9 itari imyeru ari umwe sindabona ibyo byose sindakubona niyo muri siporo kuko tubana siporo buryo ntabwo yarari ya madamu we yatanze ubuhamya Anita umudamu wa Tanzania watanze ubuhamya yitwa Anita madamu we nawe tukana siporo nuko atari yaje no muri siporo bayambara imweru kandi n'umweru nuko mu by'ukuri nagira ngo urumva haraho ihuriye n'ijuru buro turagana ku musozi w'ikiganiro cyacu nagira ngo mubaze nta kindi kintu wumva wabwira wadukurikiye icyo nakubwira cyo nuko wadukurikiye nuko uyu mugabo ahora anezerewe kandi agira neza mbese kuri umurimo w'Imana ariko ibanga rye nariye sinarindizi ntabwo yatangiye kumenya Imana by'ukuri afite imyaka 10 aho rero nyine banga n'ibyo banga rye arangiza akamukomera ku Mana paka muri imyaka irenze 60 ni byiza no ni hahandi byanyikije rya jambo rivuga ngo ri muri Zaburi ni mu Migani 6:23 gumenyereza umwana inzira akwiye kunyuramo azarinda asaza atarayivamo yamenye Imana akiri mutoya arakuze ubu ngubu ariko nuba arakera muri yanzira yaranyuzwe rero nagira ngo nkubaze nyine nta jambo wumva wavuga wageza ku wadukurikiye wumva ari ikintu cyo kutumanyiza ku mudukurikiye ko ari benshi bazakurikira ikiganiro cyacu noneho dusenga ijambo rirutirindi nuko hahirwa uwizera Uwiteka amina kuki hahirwa iyo umaze kwizera Uwiteka akobera ibyiringiro no mu kibazo wagira ntigisubizwe uko ushaka aragukomeza amina haleluya akakwihangana amen none rero isi ntiyakwihanganisha ariko ijuru ryo rigera ku mutima rikakwihanganisha ubwo rero ubwo rigera ku mutima rikakwihanganisha mu gusubiza kw'Imana iyo ikibazo kibaye kitaragera mu gusubizwa kwacyo uko ikwihanganisha ni ijambo riri hejuru y'ayandi amina niyo mpamvu Bibiliya imbwira ngo hahirwa uwihangana imugerageza amina ko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo ry'Imana yasezeraniye abayikunda haleluya ubwo rero kwihangana ni umuti urutiye amina ibanga rihari rero kwihangana mu baturanyi njye mvuga ibintu 5 byitwa kwihangana nihangana muri jyewe nihangana mu rugo rwanjye nihangana mu baturanyi nihangana aho nkorera akazi nihangana aho nsengera ko hose hari abantu batandukanye imico iranyuranye imyaka iranyuranye ubwo rero iyo umaze kubaka kwihangana muri aho hantu hatanu biba ari imico yawe haleluya ndagira ngo mu izina ry'abadukurikiye no mu izina ryanjye bwite dushimire umuvandimwe Samuel Ndagijimana bita Papa Esther ni umuntu w'Imana pe abamuzi bose abo babanye abo bakoranye abo basengana bazi ko ari umuntu w'Imana abantu nk'aba barakenewe bahora banezerewe nubwo atabavuze ubona ko afite Imana muri we afite ya mahoro muri we ya mahoro nkunda cyane tubona muri mu butumwa bwiza bwa Yohana 14
umurongo wa 27 ni ahantu nkunda cyane. Yanditswe 27 haravuga ngo mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye, icyakora simbaha nk'uko ab'isi batanga, imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Samweli yanyuze mu bintu bikomeye cyane. Mu gihe umwana muto Isaka yarangiza na nyina akamuta, mushiki nawe agashaka gusigara mu nzu wenyine. Hari ibyo nzi kubera umwanya, ariko hari ubuhamya, hari ibintu yagiye anyuramo bikomeye cyane. Uretse ibyo ngibyo, uretse guhisha ngo ahishije, kandi n'ibindi bikomeye cyane yanyuzemo, ariko muri byose Imana yagiye imuba hafi. Ntayo Mana n'impamo abatayigira ngo babe inshuti barihombera. Ariko icyo nakwifuriza mugenzi wanjye inshuti ni uko Imana wayisanga. Yesu aravuze ati musange ndabakunda. Amen. Mwese barishine bari mbere musange ndabakunda. Kandi akavuga ati nimunyura mu rurimi muzashya n'umuco amazi ntazabatembana. Niyo Uwiteka ari Imana yawe, izina ryawe ryanditswe ku ijuru. Samweli wakoze cyane. Reka noneho dusoza udusengere. Turagushimira Imana yacu, tugushimira kuri Imana idukunda. Waraturemye turacumura, uraducungura, utubejeho kandi uzaducyura mu ijuru. Reka twizere, tugende nk'abizera, tubeho nk'abizera, dukore nk'abizera, niwerekanwa tuzagusanganira. Nsabiye rero umuryango wa Consolata batwakiriye, uha umugisha wawe kandi umuhe kumaramaza ngo tuzabane mu ijuru. Saba uyu muntu wese uzumva ubuhamya ngo amaramaze ku giti cye, amaramaze muri we, amaramaze mu muryango we, mu baturanyi be, aho akorera akazi n'aho asengera, muri byose. Uwamaramaje ntuzamwirengagiza. Urugero, Daniyeli yamaramaje kutiyanduza, umurwanira intambara zose kandi uramuneshereza, kugeza ubwo ageze ku mwisho we w'ubuzima bwe. Baramubwira ngo igendere Daniyeli, ko ku munsi w'imperuka uzahagarara mu mugabane wawe udatsinzwe. N'abandi bose bamaramaje wabahagazeho urabarwanira. Nanjye ibyiringiro mfite ni uko namaramaje, Yesu agarutse nzamusanganira. Naba narapfuye azanzura, naba ndi muzima azampindura, kuko abishoboye. Ni Imana ishobora byose. Ku bamwizeye tugiye guterana igiterane cy'iteka ryose, aho abera n'abirabura tuzateranira hamwe. Utizera ntazakigeramo. Ndarikiye buri wese uzumva ubuhamya ngo yubake ku kwizera Imana ishobora byose, azabe mu giterane cy'iteka ryose. Nibyo nsabiye buri wese mu izina rya Yesu. Amen.